Tuzasezera kuri singi ndetse n'ububi bwayo twigerere iyo mu ijuru tuzibera iteka tuzasangayo Mose na Eliya ndetse na Enoki tuzaririmba n'indirimbo tube mu munezero tuzamerwa no kunesha tuzaba tugeziyo ibudapfa tugera n'ubusabane bwinshi n'abo twatandukanye tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize Iyo duhuye n'imibabaro kurwara no gupfusha twe kwiheba ngo tugire ubwo duteshuka ku mana duhumure nitugera mu ijuru ntituzaba bashya kuko Yesu nawe yapfuye ariko yarazutse tuzamerwa no kunesha tuzaba tugeziyo ibudapfa tugira n'ubusabane bwinshi n'abo twatandukanye tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize Urupfu k'umuntu utazi Imana niwe rutera ubwoba ariko ku bantu b'Imana tuba dusinziriye kuko tuba twiringiye yuko igihe nikigera tuzumva Imana rimwe gusa duhere ko dutahe tuzamirwa no kunesha tuzaba tugeziyo ibudapfa tugira n'ubusabane bwinshi n'abo twatandukanye tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize tuzamirwa no kunesha tuzaba tugeziyo ibudapfa tugira n'ubusabane bwinshi n'abo twatandukanye tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe Yesu niwe uzaza duhumurize tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe
Yesu niwe uzaza duhumurize. Tuzicara tuganire rwose n'uwari warabambwe. Yesu niwe uzaza duhumurize.